Shalom shalom bahaye kaze kuri Shilo TV ni Jackie from muri kumwe kuri munsi wa none. Mbere byose mbanje kugushimira tubana umunsi kundi nawe utarakora subscribe nkwibutsa ko wayikora ukibuka nakazogera ku ruhande kugira ngo ibiganiro byacu bitajye gucika umunsi kundi. Uyu munsi wa none rero nta gusanzwe nabateguriye umutumirwa wacu n'umukobwa ushima Imana kandi umuhanga cyane mu bintu byinshi bitandukanye. Reka rero ndeke kubatera amatsiko muhi kaze atangira bibwira tuguhaye kaze muri studio za Shilo TV. Murakoze cyane. Umeze neza? Ndashima Imana. Batangira bibwira abantu bakurikiye Shilo TV kuri mwanya wa none. Murakoze nitwa Muravanete. Ya, ndumuramye. Ndumuririmbyi ndumuramye. Ya nibindi byose Imana ishimye ko nkora ku bw'icyubero cyayo ndabikora. Amen. Aneti umeze neza? Ndashima Imana. Nukuri Yesu aracyakurindiye mu buntu bwiwe. Cyane turakomeye. Corona se ntago wewe yakugezeho ngo wende guhunga abanyukuntu. Corona urabona ko mbyibushye. Urabyibushye. Ntago yampungabanyije cyane ndakomeye mu buryo bwose. Umuntu ashobora kuvuga ko akomeye. Wow. Hari umuntu umunsi wa none yakifuza kumenya ngo Aneti Murava ni muntu ki? Aneti Murava ni umukobwa ndacyari umukobwa ukijijwe nsengera muri Eglise Vivante Kabuga nkaba ariho nkorera umurimo w'Imana mba muri worship team yaho hanyuma ndumuramye indirimbo zihimbaza Imana ya mba ari ibyo urumuramyi uri imidimbo zihimbaza Imana umunsi none ko tubona hari ikindi gikoresho kidasanzwe imbere hano ntitukimenyereye abantu benshi hari abantu benshi batakimenyereye bakaba bazi ngo Aneti aririmba ariko ese ibi wabidusobanura nabyo ujye ubasha kubikora ndagerageza nkuko nari navuze buri kimwe cyose Imana ishimye kubwa ikibero cyayo ndagikora mbishobojwe nayo wenda watangira uduha indirimbo kugira ngo tunumve neza injyana irimo kariho akaze jewe nziruhutsa nimbonana na Yesu mbega umunezero nzagira kurebana nawe imboni ku yindi imboni ku yindi nzaririmba hosiyana njyewe nziruhutsa imboni ku yindi turi kumwe nawe imboni ku yindi turi kumwe n'umwami Imana aho niho tuzahozwa amarira yose twaririye muri isi aho ibintu byose byananiranye niwe ibintu byose bizakunda amaso ku yandi ndi kumwe n'umwami Imana nakurira hoya nagupfusha twagezeyo imboni ku yindi turi kumwe nawe wow imboni ku yindi ndirimbo yawe mbega Murava yitwa gute imboni yitwa imboni yitwa imboni wenda Aneti Murava waba waratangiye uyu murimo ukora wo kuramya Imana no kuyihimbaza ku giti cyawe uretse muri worship team aho usengera byaba byatangiye ryari
nabitangiye muri 2015. Ye nibwo byatangiye. Ese byaje gute? Ah, ukuntu byaje rero ubundi nakundaga kuririmba. Ariko numva iyo mpano nta narabikundaga ariko numva ari bya bindi by'abantu bose bakunda kuririmba. Nyine nta kindi. Hanyuma ariko ahantu hose ndi nkaba ndi kuririmba ku buryo umuntu wese umbonye ahita yumva ushobora kuba ufite impano kuki utayikoresha. Umuntu witwa Prosper cyane kabisa njya mushimira nago nabyibaye. Prosper ni munyakuri wo muri Gilbert. Niwe wambonye abona yuko mfite impano aranjyana aranganiriza ahita nkorana n'akaririmbo ka mbere aravuga ngo reka tubigerageze turebe. Nabikoze ndi kugerageza ngo ndebe yuko nashobora kuko yabonaga ko nabikora muri 2015 nibwo natangiye kumva ko nshobora kuba nabikora ngenda gutyo ya. Uyu munsi wa none. Ese urumva ko wari ufite impano gutazi ko ufite iyo mpano. Ese mu muryango wawe aho ukomoka, bavukanye bawe cyangwa abandi mu muryango wawe hari umuntu waba warakurikiye kariyeri yawe wenda na ukora umuziki umunsi kundi? Oya. Nta ukereka kuba babikunda. Cyakora nka mama niwe wangishije kuririmba kera nkiri umwana. Niwe wanyerekaga uburyo baririmba ijwi rya mbere baririmba gutya irya kabiri baririmba gutya nukuvuga ngo muri Sunday school njyewe nabaga nzi nko kuririmba amajwi abiri urumva ko nabaga ndi kuririmba ariko mu rugo ababyeyi banjye bakunda umuziki cyane ku buryo bakunze kuntoza ibyo bintu bituma nkura ariko nta wari wabikora gutya ahubwo ngira ngo barabinyifurije babonye batarabikoze baravuga ati diburure ya mwana wacu azabigereho mbishimira n'Imana cyane nuko Imana ishimwe watubwiye ngo Annette Murava numukobwa ukijijwe ese Annette Murava mbere yo gukizwa wari muntu ki urumva warakijwe ufite ibyo wakijijwe ufite ego twarakijijwe ariko bon gukizwa se gukizwa uburyo bimeze hari giye kubera ko abantu babyitiranya yuko wenda nimba wasambanaga kuba ukijijwe ari uko wenda utagisambana kandi ibyo bintu birahabanye ya ijambo ry'Imana riravuga ngo kugira ngo uwizere uwo mwana aho ngaho niho nkunda guhera kubera ikintu cyitwa kwizera nicyo cyonyine kiduhesha agakiza niyo salvation niko gakiza ijambo ry'Imana ravuga ngo kugira ngo umwizere atarimbuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho nukuvuga ngo kubyemeza n'umutima wanjye nkabyakira icyo nicyo kintu cyampesheje agakiza rero nukuvuga ngo uwo narindiwe n'ubundi iyo umaze kwakira Kristo akagenga ubuzima bwawe biro automatique utangira kugendera muri ubwo buzima ariko nta bintu biri specific nari mpari ntago navuga ngo wenda nanywe inzoga nagiye mu kabari nagize gute ariko njyewe nanjye gufata umwanzuro kwizera Kristo nk'umwami n'umukiza uko niko gukizwa yego niko gukizwa kuri Annette yego uyu munsi none wenda umaje kugira ese umaze kugira indirimbo zingahe bitewe n'icyo gihe cyose watangiriye watubwiye igihe watangiye guhanga indirimbo ijisho ndibaza imboni ndibaza ariyo indirimbo ya mbere wahereye waba ufite indirimbo zingahe kugira umunsi wa none indirimbo mfite ni nyinshi ahubwo kereka numbaza ngo wewe izimaze gusohora zasohotse ni eshatu zanjye wenda na collabs nakoze ariko izanjye ngenyine nakoze n'eshatu nizo zasohotse ariko hari n'izitarasohoka ziri hafi hari n'izi muri njyewe ntaranajyana muri studio zirahari uyu munsi wa none hari abakunzi bawe baramaze igihe bibaza ese Annette yaburiye hehe ese covid aho ntiyaba yaramuhungabanyije bigatuma tumubura wabwira abakunzi bawe wenda bagukurikiye Annette Murava yaramaze iminsi ari hehe Annette Murava covid ntabwo yamuhungabanyije nk'uko nari nabivuze hanyuma mbere ya covid n'ubundi ngira ngo bari barambuze nigeze kugera igihe cyo kuba ndi mu masomo nkumva kubihuza bisa nkaho biri kumvuna ndangije amasomo mfatamo agapoze nanone gatoya kanjye ariko nababwira ngo hari abantu bakunda kumbaza ngo navuye mu muziki nanjye ntabwo navuye mu muziki ndacyawurimo ahubwo icyo ntakoze ntabwo nasohoye indirimbo kubera ko abantu bumva ko gukora umuziki ari ugusohora indirimbo buri kwezi ukajya mu bitaramo ukajya kuri njye ntago ari ibyo kuko
umuziki uburyo ngukora cyangwa kuramya Imana biri mu buryo bwinshi ntabwo nigeze mbivamo ndacyahari nababwira ngo Anete ndacyahari kandi na bya bindi twifuza ndabifite noneho n'indirimbo ndazifite urumva abakunzi ba Anete bibazagaho ari arahari kandi byinshi abateguriye byiza ese kuri umunsi wa none umuziki ukora kubwa inyungu cyangwa ukora nko kwiyamiza tu kubwa impano mfite nanye sohora indirimbo ubikora gute ubw'inyungu inyungu ziri mu buryo bwinshi butandukanye inyungu kuko ndi gukora umurimo w'Imana sibyo iyo ni inyungu ikomeye cyane mu bwami bw'Imana ya iryo jambo yo ndivuze mba numva nezerewe mu bwami bw'Imana kubera ko nukuri umuntu nyine wize ufite Kristo muri wahita byumva kuko nubundi tukiri mwisi bisa nkaho turi aha hantu twashyizwe cyane ahera ahera nuko ngo iyo ndi gukora iki kintu mba numva nyine ndi mu bwami bw'Imana inyungu irahari iyo nyungu irahari sinzi rero inyungu yindi wari wambaje ariko rwose kubwa inyungu ira wese kuba ari inyungu wenda gukorera ubwami bw'Imana aho ngaho hari kubifatika amafaranga hari umuntu ushobora kumva ngo abantu bakora gospel abenshi babikora batagambiye cyane kwenda bakumva ko nta kintu bakuramo ese kuri umunsi wa none hari ikintu bya bikwinjiriza kubifatika ku buryo bw'amafaranga wenda ego bibaho nkuko nari nabibasobanuriye hari buryo umuntu akora wenda umuziki mu buryo butandukanye ariko nkanje hari n'igihe wenda nshobora nko gutoza abaririmbyi uburyo bumwe cyangwa no gutanga ubufasha hanyuma mu bushake bwayo ikagira ikigenere ariko ntabwo ubugende cyane ngo ndajya kubaca amafaranga ya runaka mbese ubikora ni ibintu biri private kuri wowe cyangwa bitewe nuko nabo bumva ikintu bafashije bagikwiriye ishimwe runaka icyo n'ubundi ni ubuzima busanzwe serivisi yose umuntu atanga hamwe ushobora kuyitanga umuntu akaba afite iyo myumvire y'uko hari ikintu yakugenera hari n'ahandi utanga ubufasha ibyo byo nibwo buzima nuko ngo byombi ndabikora kandi iyo mbonye iyo nyungu nayo ni byiza kuko bigufasha kubaho ya ni byiza ariko nibindi ndabikora ya warutubwiye ngo hari ukuntu ujya gutoza abaririmbyi runaka wenda mu worship team runaka atandukanye ese muri make uretse impano yo kuba wowe uri umuhanzi ku giti cyawe ufite impano yo gutoza abaririmbyi cyangwa no kubigisha gucuranga ibi byuma tubona hanga imbere ufite impano yo gutoza abaririmbyi gucuranga byo ntabwo ndabigira cyane kuko ndakiga nanjye bayo no kuririmba ndacyabyiga ariko sindi ku rugero rwo kwigisha gucuranga byo ariko abaririmbyi babyifuza bo ni karibu byo ndabikora ariko gucuranga nabwo baje nabafasha handi hantu babafasha ariko twasangira ariko yego Ale turakoze cyane kuri uyu munsi none wabwiye abakunzi ba rumaze iminsi ufite ibintu byinshi byo kubategurira ese ni nk'ibihe bimwe mu bintu babateguriraga umunsi none wenda wagira icyo babwira ibyo mbategurira byo ni byinshi turacyakora umurimo w'Imana ariko nkuko nabivuze harimo n'indirimbo ndi gukora kandi ntekereza ko vuba bizaza rwose zizaza kuko nta nubwo ari imwe n'imwe n'ibyinshi zizaza yani nibyo ndi kutegura kandi biraza vuba wenda baba utubonjejeho gatoya n'abakunzi bawe bakagira akantu bumva bakumva ko ibintu mbese duteguriye bifite uburyohe turabyizeye ni karibu wenda wagira utwo tunyurizaho merci ibyo wakoze mwami wanjye birenze ubwenge bwanjye kubishyira mu magambo birasika inyoni zizinduka mu gitondo kare ziririmba icyubahiro cyawe amafi yo mu nyanja nayaho urabihamya ko ari wowe muremyi w'ibihe byose n'uburabyo bwo mu gasozi mwami bwarimbishijwe
n'imbaraga z'ubuhanga bwawe urahebuje Zature kuri mana. Wow, Anet, urakoze cyane. Namwe murakoze. Ese Anet, nkawe nk'umuramyi, ni izihe ndangagaciro ubona zikwiye kuranga umuramyi? Ni izihe? Indangagaciro rero zigomba kuranga umuramyi, ubundi wabaye umuramyi biba bihagije. Ikintu cyitwa umuramyi kiba kirimo ibintu byinshi cyane. Wabaye umuramyi muri wowe ubizi neza kuri umuramyi ni ibintu biba bihagije. Gukizwa bya bindi nahereyeho. Gukizwa ariko bitandukanye n'uko abantu bajya babyinterpretinga kubera ko gukizwa nyine nari nakuvuzeho mbere. Hanyuma kuramya Imana, hari abantu benshi bakunda kuvuga kuramya Imana no kuririmba indirimbo zigenda buhoro, ariko bwa buzima bwawe bwumva uri guhesha Imana icyubahiro. Ijambo ry'Imana rivuga ko nta kindi kintu n'ukuri twareme n'ukugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Ubwo buzima n'ubwumva muri wowe ukumva ugomba kuba ubuzima bwo kuramya Imana. Kuramya Imana mu bakobwa uri koza nk'amasahani, kuramya Imana ku basore uri gukora misemburi ikindi kintu ndi bukora sport, uri gukora sport. Ukumva yuko icyo kintu cyose uri gukora uri guhesha Imana icyubahiro kuko nta kindi kintu gitumye turiho. Wabaye umuramyi muri wowe, nibwo na za ndirimbo uzaririmba zaba ziri gukorerwa muri cya gikorwa cyitwa kuramya Imana. Rero nizo ndangagaciro nimba ukijijwe n'ubundi Kristo iyo ari muri wowe. Ijambo ry'Imana ravuga ngo ababaye icyaremwe gishya ari ibintu kugendera kubigenderaho abantu bibavuna. Ariko ubundi kwizera nibyo biduhesha icyo kintu cyose ugenderamo. Kuba uri umuramyi birahagije. Kuramya Imana mu buryo bwagutse bwa buzima bwawe bwose kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Yego. Hanze hari abantu benshi bibaza bakavuga ngo kuri gospel tubona abasore benshi urebye igitsina gore cyangwa abakobwa barimo kuri uyu munsi wa none n'umubare mukeya. Ese Anet, ku bwawe ubona biterwa n'iki? Kandi hari abafite impano zitandukanye bari mu matsinda atandukanye. Ese kugira ngo umwana w'umukobwa yigiremo icyizere cyo kuvuga ngo ngiye nanjye gukora indirimbo zanjye mbi muhanzi ku giti cyanyu, ntabe nka Anet, abe nkawe ku giti cyiwe, ese ni kibona gituma bataba batinyuka ngo bakore ibyo ngibyo? Mu by'ukuri ntabwo napfa kumenya igituma batabikora kuko akenshi cyakora nimba hari uwo birimo namubwira ngo nabijyemo. Uwo birimo apana kuba agiye kubikora kubera ko abonye nyine Anete nyine narabishoboye kubera ko hari igihe Imana iba hari ikintu yakugeneye. Ariko uwo wumva bimurimo, hari umwana ntabwo ari umwana n'umukobwa w'inkumi yampamagaye kuri telefone mu kanya ngiye kuza hano ari kumbwira ngo numva mfite umutima wo kuramya Imana ngo ariko ngo numva ngo mfite nk'umudayimoni w'ubwoba. Ntabwo twasoje kuganira ko atabishobora mbese. Yes, ni ukuvuga ngo misembyibo kurabimbajije reka mbwira abo ngabo. Ubwoba ni ubwa Satani, sibyo? Ni ukuvuga ngo nimba wizera, uyu munsi nabyutse numva indirimbo zigendanye no kwizera, nkumva ijambo riri kungarukamo rivuga ngo n'ibi bintu twizeye. Kristo twigeze duhura nawe mu nzira? Oya. Ariko turabyizera tukabishyira mu buzima, ukumva ko Kristo wamwizeye ubuzima bwa arabuhindura, ukumva ko kwizera Imana irakora ibi bintu. Ariko ntago murahura n'ukuvuga ngo hari ikintu kikwemeza kumva ufite icyo cyizere. Rero mu izina rya Yesu Kristo
ubwo bwoba bugende ukora ikintu Imana yashyize muri wowe kubw'icyubahiro cyayo. Ni ukuri kose uwo mwana namubwiye ngo desire ufite ni nziza. Ijambo ry'Imana bwangarirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka. Hari abandi bifuza ibindi, ariko nimba wumva ufite ibyo nakubwira ngo tinyuka. Ni nka bya bindi byo kuvuga ngo ugiye gukora business ugatinya gutangira. Nibingibi tangira Imana izagushyigikira, ariko siko buri wese nyine afite impano igendanye n'iyundi. Njye ku giti cyanjye usenge wemezwe n'umwuka w'Imana ariko icyo kintu ugomba kugikora. Ariko Imana ivuga mu buryo nanone butandukanye. Hari igihe impamvu nshaka kubisobanura, hari igihe uvuga ikintu ugasigira umuntu kwibaza ngo nabwirwa n'iki yuko Imana inyemereye yuko nakora icyo kintu. Yego, ngaho kora mu gihe wumva ufite icyo kintu ugomba gutanga. Wowe ubwawe uzabibona kuko Imana irashyigikira, irashyigikira. Yego. Uyu munsi none wenda Aneti abantu bifuza nkuko ubakanguriye ubatinyuye akumva yifuza kuba koko yakora umuziki kuri uyu munsi none. Ese watubwiye kujya ubafasha uyu munsi none wenda wababwira uburyo Aneti uburyo ashobora kubafashamo wabibasobanurira. Aneti rero araboneka. Aneti araboneka, umushaka wamubona. Cyane cyane bon uburyo bworoshye wambonamo ushobora no kujya kuri Instagram yanjye na Aneti Murava. Ntabwo nkoresha imbuga nkoranyambaga nyinshi. Waje kuri Instagram nge nakubona wamvugisha hanyuma ibindi twabivuganiraho ngaho. Yego, kandi ndaboneka pe, kandi nge nakuraje ndazitanga. Ku muntu wumva rwose abikeneye nakuraje, buri muntu abayikeneye. Iyo umuntu umuhaye kuraje biramufasha. Njye nkunda kubwira abantu, sinzi umuntu ejo naganiraga nawe ndamubwira ngo buriya ntihazagira umuntu uguca intege, kandi nibi yari agiye kuzamo kuko yari atangiye kumbwira uburyo nyine abantu bari kumuca intege. Ariko umva, injira, kora, ubundi Imana iragushyigikira. Wow, amen. Nukuri Aneti arakoze kuko aratinyuye. Hari umuntu wese avuga ati yakumva araruhutse. Aneti kandi arahari kugira ngo abafashe. Uyu munsi none wenda uba mu itsinda ry'abaramyi rya All Gospel Today. Yego. Niyihe message babageneye muri rusange? All Gospel Today ndabakunda cyane. Haciyemo iminsi nyine abantu tutabonana cyane, ariko ndabakunda, nkunda ukuntu bashyigikirana. Nukuri ntabwo ibyo nabura kubivuga, n'abayobozi barimo babyumve ko mbashimiye nkanjye ku giti cyanjye yuko mudushyigikira kandi mugikomeje. Mbasabira kugira ngo Imana irusheho kubaha ubwenge bwo gukora uyu murimo, kandi ubutumwa dutanga kuko nanjye ndimo bugere ku isi kubw'icyubahiro cyayo n'ubushake bwa Imana nyine, uburyo Imana ibishaka. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Amen. Uyu munsi wa none ndatugeze ku musozo, tubanje kugushimira ku mwanya waduhaye. Namwe murakoze. Shiloh TV yaraje kubw'abahanzi batandukanye. Yego. Ari abazamutse, ari abakiri hasi, ari abamakora, ari ama worship team, ndetse n'abakora business umunsi ku wundi. Nihe message wenda wagenera Shiloh TV n'ubuyobozi bwayo muri rusange? Shiloh TV nanjye mbanje kubashimira, Imana ibahe umugisha no kuntekerezaho mukumva ko twakorana. Ni umugisha, nabagireho umugisha, kandi nanjye ndabizi ko mwangireho umugisha. Rero nababwira ngo mukomeze. Namwe mbahaye kuraje, kubera ko kuraje ni ikintu cyiza cyane, sibyo? Ni ukuvuga ngo igihe cyose mumaze mukora, ndabizi ko buri gihe itangira hari uburyo riba rimeze, ariko nababwira ngo kuraje. Uyu ni umurimo mwiza wagutse, natwe nyine nibyo tuba turimo. Nababwira rero ngo kuraje, kandi ibyo mwifuza Imana ibibahe. Ikintu mwumva mwifuza ku Mana muri uyu murimo, Imana ibibahe. Kandi uko mwifuza yuko ubutumwa butambuka bukagera ku isi yose, icyo njya nsaba ni ukugira ngo ibi bintu dukora bigere ku mitima y'abantu, hagira ikintu gikoreka. Ndabibasabiye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Aneti, uyu munsi none wagenera message abakunzi bawe, unababwira ahantu basanga indirimbo zawe, aho bakurikira indirimbo zawe, ari audio ari n'amashusho yose? Yego. Aneti rero indirimbo nababwira ngo murakoze kunkunda. Mukomeze munkunde, munanshyigikire, munansengere, sibyo? Rero hanyuma indirimbo zanjye ziri kuri YouTube channel yanjye Aneti Murava. Mwabonaho buri kimwe cyose mushaka kumenya kuri Aneti. Mukalikinga, mugakomentinga, mugasubscribinga kubw'icyubahiro cy'Imana, kandi
ndabizeza yuko nshobejwe n'Imana, Imana izambashisha gukora icyo yashyize muri njyewe. Amen. Amen. Ane turakoze cyane. Imana ikomeze gushyigikire mu murimo watangiye n'urugendo rimwe. Merci. Ndabashimiye mwese twabanye kuri Shiloh TV. Kwibutsa ko wakora wajya muri commentaire ukatwandikira wifuza undi muhanzi twazakugenera cyangwa undi muntu ari we wese tukamukuzanira kubwe ko duhari ku bwanyu, ugakora subscribe, ukibuka share ndetse na like. Hasi hari nimero za telefone naho waduhamagara tukakugira aho uri. Murakoze cyane. Ni Jackie Flower, ndabakunda. Imana ibahe umugisha.